nukuvuga ngo iri amodoka yari iri imbere yanjye gatoya nko muri metero eshatu ngiye kubona mbona igeze imbere ikwepa yazamukaga iva Nyabugogo mu kuyikwepa isanga abanyonzi bari bari hagana haruguru mu cyapa iragenda ibakurayo irabagwira ngiye ngiye kubona nciduka imbere yanjye hari umukobwa ikubise aryamye aho ngaho mbese amaraso ari kuvirirana ariko nyine yakwepaga yazamukaga iva Nyabugogo. Iyi mpanuka yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ubwo iyi modoka ya Fuso yari ipakiye amasaka yarivanye ku mupaka wa Gatuna iyazanye mu mujyi wa Kigali yarirenze gato ahazwi nko ku Kiliziya mu Gatsatiri ahazwi nko ku Gataje bakakeka ko ngo impanuka yabatewe n'uko karada y'iyi Fuso yaje gucika indi modoka igahita yubika ikagwira bamwe mu baturage bari barimo kujya mu kazi ka mu gitondo ndetse n'abanyonzi bamwe muri bo mu bagwiriwe n'iyi kamyo bakaba batakarije ubuzima abandi bagakomereka. Mu bigaragara iyi modoka ishobora kuba nta kontrole yari ifite ndumva ikintu polisi yakagombye gukora ariko yakagombye kureba ibinyabiziga byose ikabisuzuma ikareba niba byujuje ubuziranenge bikabona kujya mu muhanda kandi urabona ko yari ipakiye imizigo urumva kuba yari ipakiye imizigo rero ishobora no kuba yari ipakiye n'imizigo irengeje ubushobozi bwayo ntabwo nabimenya. Impanuka ngo ni umushoferi wari uturutse hariya ruguru amanuka ngo akwepa umunyonzi nyuma yo gukwepa umunyonzi nibwo acika feri asanga abandi bari baparitse hano b'abanyonzi bahita bamukoresha impanuka arabagonga hapfuwemo abantu rese hapfuye abantu bangahe ko nabibonye n'abantu batatu abandi ariko bari bameze nabi cyane. Ntago mushobora gukeka ko hano munsi y'iyi modoka we yahirimye hari abandi bantu baba barimo ibyo byo birimo kuvuga ariko ntawe ubizi ubwo nibaza gukora igenzura bishobora kuza kubasangamo. Ni ukuvuga ngo iriya modoka yari iri imbere yanjye gatoya nko muri metero eshatu ngiye kubona mbona igeze imbere ikwepa yazamukaga iva Nyabugogo mu kuyikwepa isanga abanyonzi bari bari hagana haruguru mu cyapa iragenda ibakurayo irabagwira ngiye ngiye kubona nciduka imbere yanjye hari umukobwa ikubise aryamye aho ngaho mbese amaraso ari kuvirirana kugira ngo igwe hariya haruguru urubonye ko ari amapine yayo y'inyuma avuyeho noneho yo ikomeza ijyana ikimbere igendesha icyo nyine kiriya kimbere iragendizana abanyonzi bari barari hagana hakurya niko kugwa kuriya nk'uko njye nabibonye n'umunyonzi n'umuvandimwe wari uri hagana haruguru bari barimo barahatururamo arimo gutabaza ariko simpamya yuko hariya haba hatarimo n'undi muntu hariya hasi shoferi wahise ahubukamo yirukanka kuko njyewe iguye nani isegonda rishije shoferi ahita avamo yirukanka nabirebaga nyiraya masaka twaganiriye nawe ahamya ko iyi mpanuka yahitanye ubuzima bw'abantu aricyo gihombo gikomeye kuko shoferi we yari yamaze gukuramo ake karenge. Uyu muzigo ni amasaka bita kidaseka yaravuye Gatuna ni amagande ngo turaza tukayagurisha hano muri Nyabugogo cyangwa se mu Nzove mbese kubacuruza imyaka ubwo rero imodoka iraje twaje tuvugana imbwira ko igeze mu Gatsata nayitegereza mukaza kumbwira ko agise cyitse ikabara igataka iribure akabagonza abantu umushoferi wabimbwiye ngiye nitwa nikwigize focus. Iyi modoka yari ihagurutse sanga ubwo ntago twabihuza n'umunaniro tukabihuza n'uko imodoka yaba yari ipakiye byinshi. Iyi modoka yahagurutse ejo nimugoroba mpaka igatuna iraza bigeze mu rukomo bangomba ko umushoferi aryama araruhuka yahagurutse saa 12 za mu gitondo ivuye mu rukomo ijana impanuka ihitanye abantu nacyo ni igihombo kuri twebwe ko turi abanyarwanda icya kabiri no ku modoka nabo urabona ukuntu imodoka ibaye n'imyaka urabona ko habaye double travail habaye gupakura tugapakira ibyo byose n'ibihombo. Aha kandi abaturage baboneyeho gusaba ko uyu muhanda wakagombye kwagurwa ngo kubera yuko ubuto bw'uyu muhanda hagati yo kuva Nyabugogo ndetse no kujya Bellevue mu Gatsata ariho umuhanda waguye gusa ngo nayo iki cyera gato kigasigara ari imfundanwa ari nayo mpamvu babona ko impanuka zikunze guhitana ubuzima bw'abaturage za hato na hato ariyo kabitera. Oya uyu muhanda urarambuye ahubwo ikibazo njye mbona ari uko wakaguka bakaba bakagurira bamwe kugira ngo umuhanda ube munini bityo wenda byagabanya impanuka kuko kuva hariya Nyabugogo ugera hano ku cyerekezo ni munini no kuva kuri Bellevue usubira inyuma ni munini ahubwo ikibazo ni hano hatoya. Uyu muhanda wo ni moto kubicamo amakamyo ugacamo abanyonzi abagenzi uyu muhanda wo ni mutoya mbese barabyigana cyane barabyigana aya makamyo yakagombye nibura umuhanda kwagurwa kugira ngo ajya abona umwanya uhagije n'abandi babona uko batambuka. Umuvugizi wa polisi
ishami rishinzwe umutekano mu muhanda nawe ari mu batabaye ndetse akabageze n'icyo atangaza ku by'iyi mpanuka. Impanuka yabereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata akagari ka Nyamugari umudugudu witwa Karubimbura. Hari mu masaha moya n'igice za mu gitondo ubwo ikamyo ifite plaque RAC 016 ga yari itwaye amasaka yakuye igatuna yazana Nyabugogo yageze aho ngaho tuvuze iragonga hafa abantu babiri hanyuma abandi batatu barakomereka harimo n'abakomeretse ku buryo bukomeye. Imodoka ubwayo ni ya yuwitwa Munyera Gwavit yatubwiye yuko ubusanzwe umushoferi wayo usanzwe ayitwara yari yafashwe arafungwa kubera yuko yari yatwaye yanyoye ibisindisha. Ubu rero bari bashatse umurobyi kuva ku cyumweru umurobyi witwa Mujogozi wagonze nyuma agahita atoroka n'ubu ngubu turacyamushakisha. Impanuka mwamwamenye cyayiteye cyangwa n'uyu watwaraga imodoka atayimenyereye? Byose birashoboka turimo turacyareba muri sistemu zacu niba yari ifite ibyangombwa byuzuye niba yari ifite controle technique kugira ngo hamenyekane niba ibibazo byateye impanuka byaturutse nyine kuri ubwo buzima bw'ikinyabiziga. Ariko birumvikana ko n'abantu batwara batamenyereye cyane cyane gutwara ikamyo yikoreye imizigo nabyo bishobora gutuma impanuka iba kubera experience nkeya. Ariko umutanboy bari bari kumwe we yatubwiye yuko yumvise ikintu gikocoka mu maguru ushobora kuba ari karda ariko nk'uko wabonye no ku mafoto amarasoro yose ari hanze yiri amarasoro yiri akamyo yose ari hanze. So iyo rero yumva icyo kintu gikocotse agahita ahagarara aho ngaho nta kibazo na kimwe byari guteza. Ubwo twakoraga iyi nkuru iyi modoka yari ikigaramiye amwe mu magare ndetse n'abaturage bavuga ko bafite impungenge ko hari abaturage babikiryamiye. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Aba biganje mu rubyiruko bavuga ko bakoreraga imyitozo ngororamubiri ndetse bagakina n'umupira w'amaguru bityo bigakuza impano zabo ku buryo bamwe bajyaga mu makipe atandukanye yo mu cyiciro cya mbere. Rimwe na rimwe ngo hari n'igihe bahakoreraga ubukangurambaga butandukanye. Cyakora ngo baje gutungurwa no kubona iki kibuga kirimwa gihingwa mu icyayi bizezwa ko bazahabwa ingurane nyamara imyaka irenze ibiri n'icyayi bahahinze batangiye kugisoroma batarahabwa ingurane y'iki kibuga bazajya bakiniramo. Mfasha rwose kwa dufite tara kwa nyamasheke tugakina hari n'abantu benshi bavuye aha ngaha bayakina mu esitwari no muri reyo cyangwa tuyishime kwa kubona agasiporo cyaragiye nk'iyo dufite agaciro kabisa ntaho ni uko nyine zaratakaye waduhe ngo baratuguranira birera aho ngaho gutyo gusa ndabizi se iyo muntu atuvuganira nk'iyo namwe ariko wifuza bakiduha hariya haruguru batubeshye ngo baratuguranira hariya haruguru ngo ari amazu ngo bazasenya ngo ariho bakiduha atiza turaheba aha ngaha nk'iyo nyine habaga haba umupira nk'iyo muntu atanyije mu midugudu cyangwa se mu murenge naho ngaho baba babwiriraga baba hari umufana wa danje ibintu bitubangamiye cyane gute nk'uko utabona ahantu nyine dukorera siporo nawe urabyumva tubibona nk'ububeshyi keretse niba bikiri mu nzira bazaduha ikindi kibuga nyine icyizere kiri hafi ya ntacyo. Ikibuga baragihinze koko ariko twemera ko bazaduha ingurane y'ikindi batigeze amasahera mu cyanya ntitwakibona. Tugerageza kubaza ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ngo tuganire no hejuru ariko n'ubundi ntibyakora ntabwo twakibonye n'ubundi. Bakaba basaba ko bahabwa ikibuga nabo bakajya bidagadura nk'uko byahoze. Turifuza ko baduha ikindi kibuga niba ngo barakunze batugwane baduha ahandi twifuza ko nyine baduha ikindi kibuga. Icyo twifuza twe turifuza ko twakorerwa ubuvugizi ko twebwe tubona ijwi ryacu ritagira aho ryabasha kugera kugira ngo wenda tubashe ko twabona icyo kibuga ahandi hatari aho ngaho kuko ngaho bamaze kuhahinga icyayi kandi cyamaze no gufata umukirasoromo. Ariko mu gihe cyose baba baduhaye nk'ikibuga byadufasha cyane byadufasha rwose abana bacu babona bakora siporo ndetse natwe ubwacu tukarwanya ubusaza n'abandi bari hejuru yanjye
bakora siporo. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni avuga ko impamvu hanga hatewe icyayi ngo bwari ubutaka bw'umushoramari, cyakora ngo yavuganye n'akarere ka Nyamasheke ko bazashakira abo baturage ingurane, bityo bakongera bakabona ikibuga bidagaduriramo. Cyakora ntavuga ko ari none cyangwa ejo. Hari aho umushoramari aza gukenera ubutaka bwe ndetse bunahingwa mu icyayi. Ubu rero nubwo yahinze icyayi ariko yemera gutanga ingurane y'ahantu abaturage bashobora kwidagadurira. Ubu rero bari gushaka ubutaka, hari ubutaka bari kunegosiya kugira ngo bazabutunganye abaturage bariho bashyira ikibuga. Twumva rero nk'ubuyobozi turakomeza kubikurikirana kugira ngo ubwo butaka bugurwe, noneho batwemere ko ubuyobozi bwa Rwanda Mountain Tea batwemere ko bazanabutunganya, noneho abaturage bakajya babona aho bidagadurira. Kugera ubu ngubu navuganye nabo bambwira ko bakiri gushakisha ubwo bagura. Hari nubwo bari babonye hafi ya hariya h'icyayi bari kunegosiya, ku buryo twizera ko nyirabwo nabutanga icyo kibuga cyazaboneka, rwose bemera ko icyo kibuga cyasimbuzwa. Akiman Ernest, BTN TV, mu karere ka Nyamasheke.